Alright bihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda ndabasuje nizere ko mumeze neza cyane muri uyu mugoroba nk'ibisanzwe tuje ngo tuganire ku makuru y'imikino abakomeje kugenda avugwa hirya no hino n'amakuru tugiye kuba tugaruka kwakomeje kuvugwa hano mu Rwanda birumvikana ni mu ikipe ya APR Football Club abakunzi bayo begere hino kabisa tuganire kuri iyi kipe ikomeje kuvugwamo amakuru menshi agiye atandukanye ngaho aya kafangaho ya transferi ni menshi akomeje kugenda avugwa muri iyi kipe icyo nakwisabira no gukanda subscribe hanyuma ukamenya ko amakuru yose yizewe byinshi bijye bitandukanye ku ikipe ya APR Football Club Sport Galaxy Rwanda twabashize igorora na hani muzajya muyasanga hatari kuri Sport Galaxy Rwanda ubwo rero ni utarakanda subscribe ukabukunda ikipe ya APR Football Club by'umwihariko navuga ko uri gucikanwa Guhera nonaha rero kanda subscribe hanyuma tujye tubana muri rusange. So reka rero muri kano kanya mbabwire ko tujye kuganira muri rusange ku ikipe ya APR Football Club. Ikipe ahagana ku isaha y'isa saba zishira isa munani yasozaga umukino wayo wa nyuma mu itsinda n'umukino wa rishiraniro ku mpande zombi bakinaga n'ikipe ya Villa Sport Club. Umukino waje kurangira ari igitego kimwe kuri kimwe. Uyu munsi umucunguzi yabaye uwitwa Dushimimana Olivier Muzungu musore bavanye mu ikipe ya Bugesera Football Club. Ni musore niwe waje gufasha ikipe ya APR Football Club kubona igitego kimwe rukumbi cyatumye bagabana amanota n'ikipe ya Villa Sport Club yaje kubishyura ubwo igice cya mbere cyarangiraga. Ubwo rero chairman wa APR Football Club afande Colonel Charles Karasira yishimiye intsinzi yashimiye aba basore muri rusange dore ko atajyanye n'aba basore we ari hano i Kigali yarasigaye ariko ntibyamubujije kwishimira intsinzi ndetse aganashimira bano basore ndetse n'umutoza Darkonovic bakomeje kugenda bakora akazi katoroshye cyane mu gihugu cya Tanzania arababwira ati igikombe turagishaka ndetse n'umutoza Darkonovic yishimye cyane imbere y'abafana benshi nabonye uyu munsi bari bitabiriye nimba ari ukubera ari ku masaha wabaye ari ku masaha ya kare cyane abantu biteguye sinzi uko byari byagenze ariko abafana b'ikipe ya APR muraza kubibona bari benshi cyane. So reka muri kano kanya rero bakunzi b'ikipe ya APR Football Club munyemerere mbashiremo interview y'umutoza Darkonovic nyuma y'umukino yafite byinshi yatangarije itangazamakuru harimo n'akanyamuneza avuga ko abakinnyi be bitwaye neza muri rusange. Reka tuanze tumwumve yabishize yaganiye mu cyongereza gitomoye cyiza cyane cy'ikinyaserbia natwe twamubashiriye mu rurimi rw'ikinyarwanda kwa ngo musobanukirwe muri rusange ibyo yavugaga nk'umwihariko wacu kuri Sport Galaxy Rwanda. Reka tuanze tumwumve turagaruka nyuma yaho. Yego, mu gice cya mbere twakinnye neza twari beza. Reka mvuge ko abakinnyi banjye bubahirije ibyo nari nabasabye mbere y'uko umukino utangira ko batagomba gukora amakosa kugira ngo baze gutsinda uyu mukino. Reka mbashimire kuko bagerageje kuko nibwo igitego cya mbere cyabonetse mu gice cya mbere gitsinzwe na Olivier ndamushimiye kuko yitwaye neza uyu munsi. Ariko namwe mwakurikiye umukino mwabonye ko ikipe twakinaga nayo itari yoroshye rimwe na rimwe yacishagamo ikatwataka bigatuma abakinnyi banjye batangira gukora amakosa ya hato na hato yatwatatse kugeza ubwo ku munota wa nyuma w'igice cya mbere yaje kutwishyura igitego bakitwishyura igitego abakinnyi banjye babaye nk'abava mu mukino bata concentration. Mu gice cya kabiri cy'umukino nasabye abasore banjye kutagira igihunga bagatuza bagakina nk'uko bakinaga mu gice cya mbere kuko gutsindwa cyangwa se kwishyurwa igitego ni ibintu bisanzwe bibaho muri football. Ariko nanone byansabye gukora impinduka zigiye zitandukanye kugira ngo abasore banjye bakomeze kuguma mu mukino birinde gukora amakosa ya hato na hato yatuma ikipe itwongera ikatwishyura igitego cya kabiri ikadutsinda igitego cya kabiri kubera ko muri ako kanya byasaga nk'aho ije ishaka kongera kutwataka kuko yarisa kuko yasozanyije imbaraga nyinshi mu gice cya mbere. Impinduka nakoze mu gice cya kabiri izamfashije
kuko navanyemo abakinnyi bari batangiye kuruha n'abasimbuza abandi bari binjiye bameze neza. Na makosa twagombaga gukora rero kuko nubundi twagiye gukina uyu mukino dusabwa gutsinda cyangwa no kunganya. Byageze mu minota ya nyuma y'igice cya kabiri twitangira gushiramo ko tugomba kunganya uyu mukino. Ni nazo konsinye mwabonaga nagenda mereza ku bakinnyi banjye. Kuko icy'ingenzi cyari ukuyobora itsinda tukazamuka turi aba mbere tukirinda kujya ku mwanya wa kabiri aho byadusabaga kuzamuka nka best loser. Umbajije umwanya cyangwa se uruhande rutitwaye neza uyu munsi. Reka mvuge ku ruhande rutitwaye neza uyu munsi ari ku ruhande rw'ubusatirizi mu mpande yabo ruhande rw'iburyo ndetse n'uruhande rw'ibumoso. Abakinnyi bari bariho uyu munsi ntabwo bakinye neza ariko icy'ingenzi nuko twabonye amanota atuma tuba aba mbere mu itsinda. Ibyo amakosa yagaragaye muri uyu mukino tuzabikosora mu mikino iri imbere. Abakunzi b'ikipe nabizeza ko ibyiza biri imbere kandi tuzakomeza gukora neza tukareba ko iki gikombe twakegukana. Uwo ni umutoza rero w'ikipe APR Football Club Munyaserbia Darko Novic. Muri interview ndende cyane kabisa yari yishimye ikiganiro yagiranye n'itangazamakuru nyuma yo kuzamuka mu itsinda ariyoboye n'amanota arindwi, ariko kandi yaganiraga nyuma y'umukino utari umworoheye avuga ati wari umukino utoroshye mu gice cya mbere, navuga ko ariko aribwo twitwaye neza nyuma yuko ikipe itwishije igitego abakinnyi banjye bataye concentration batangira kuva mu mukino, ariko mu karuhuko nabonye nabaturishije mbabwira ko ari ibintu bisanzwe bibaho, bagomba kugarukana imbaraga nk'izo bari bafite mu gice cya mbere bakazikoresha mu gice cya kabiri kugira ngo birinde amakosa yato na hato yatuma ikipe idutsinda n'igitego cya kabiri. Ubwo rero avuga ati abakinnyi banjye babyubahirije kugeza ubwo nyine ku munota wa nyuma twegukanye inota rimwe rikaduhesha kuzamuka turi aba mbere mu itsinda. Darko Novic kabisa ni umwe mu batoza bazi kuganiriza itangazamakuru n'akaba tuje ameze neza cyane. So ngira ngo murababonye n'abafana rero uko bari bimeze muri rusange, bari bishimye, bari benshi cyane. Ubwo rero ni umukino wagenze neza muri rusange muri ikipe ya APR Football Club. Niyo mugabo Claude the captain kabisa yongeye gutorwa nk'umukinnyi w'umukino as man of the match. Murabizi ko umukino uheruka ubwo batsindaga ikipe ya El Merrek yatowe nk'umukinnyi w'umukino witwaye neza kurusha abandi muri uwo mukino, yongerera kuri uyu munsi kuri no nshuro kongera guhembwa nk'umukinnyi witwaye neza kurusha abandi mu mukino. Ngira ngo muri kugenda mubibona muri iyo video aho yahembwaga muri rusange afatana amafaranga batari make ya muri rusange. Ubwo rero kapiteni niyo mugabo Claude ari hejuru cyane mu byukuri niko nabivuga. So inshuti za APR Football Club, iyi ntsinzi ya APR mwayakiriye gute muri rusange? Reka muri iri joro twire kure tuganire, nshaka kubona ibitekerezo byanyu byinshi muri comment mutubwira uburyo mwakiriye intsinzi ya APR Football Club n'amalike menshi atugaragariza ko mwishimiye iyi ntsinzi y'ikipe ya APR Football Club, ndetse by'umwihariko ikaba yazamutse ari ya mbere, byatumye itirirwa ijya gutegereza ngo andi makipe bizagenda gute kugira ngo ikipe yo ya APR ibone izamuke nka best loser. Ibyo babyirinze bazamuka ari aba mbere. So ndumva ari ibyo kwishimirwa rero. So bwo muri comment mutuganirize muri rusange ibitekerezo byanyu ni nyamibwa hano kuri Sport Galaxy Rwanda, muhora muhawe ijambo muri rusange. Hanyuma rero mujye muri gutanga ibitekerezo. Afande chairman Colonel Cyari Karasira yashimiye rero abakunzi, yashimiye bano basore b'ikipe APR Football Club uburyo bitwaye muri rusange. Amakuru mfite nuko bakiriye rwose ubutumwa muri rusange muri groupe ya WhatsApp bahuriramo, birumvikana ni groupe ya WhatsApp y'ikipe APR Football Club kuva ku mukinnyi kujya kuri staff technique y'ikipe APR Football Club. Chairman ngo yabashimiye ababwira ko bakomeje kunezererwa nubwo basigaye ikigara, ariko bakomeje kunezererwa n'uburyo ikipe iri kugenda yitwara muri rusange.
Ati rero mukomereza aho ngaho mushire makabaraga dutegereze turebe ikipe tuzatombora kandi nayo tugomba kwitwara neza muri rusange ati kuko turashoboye kandi turi ikipe nziza muri iri rushanwa dukomeje kwitwara neza n'igikombe twacegukana muri rusange ubwo rero yashimiye n'umutoza Darkonovic uburyo akomeje kugenda akora ibidasanzwe ati nkuko yabisezeranyije ubuyobozi bw'ikipe ya APR Football Club akabisezeranya n'abakunzi b'ikipe ya APR Football Club ati Darkonovic ukomeje kwitwara neza muri rusange ubwo ni ubutumwa rero chairman abikishije abunyujije muri groupe ya WhatsApp y'ikipe ya APR Football Club yashimiraga ikipe muri rusange ku kazi gakomeye komeje kugenda ikorera muri Sekafa hariya mu gihugu cya Tanzania. So ikipe ya APR Football Club rekanye babwira akantu gatoya mwabonye ko nyine ni ikipe yamaze gushira hamwe yaba ku bakinnyi bahasanzwe bo n'uruca abana birumvikana kuko baziranye ubwo mvuze abakinnyi bahasanzwe ujye wumva Pavel Nzira wumve niyo mugabo Claude wumve Nshimiyimana Yunusu wumve Nije na Crema wumve kandi Nibizi Ramadan Roneka Jean Bosco wumve na Engineer Tadeo Ruwanga wumve Victor Mbaoma wumve na Mugisha Gilbert wenda abandi bo ubwo byinjiro Gilbert ndetse na Muzungu Dushimimana Olivier bo navuga ko nubundi bo basanzwe bakina no mu Rwanda ariko nabo bakaba barinje muri ikipe uze ngo kwako bari basanzwe bakina muri championnat kumenyerana n'abakinnyi bari bahasanzwe mu ikipe ya APR nabwo byabagoye ubwo rero ku bandi bakinnyi bashya nabo ubona ko bagiye basimbuzwa ukabona ko bari gukora ikinyiranyo bagenda badakora amakosa menshi cyane buri wese iyo bamusimbuje akora nk'ibyo yagakwiye gukora kugira ngo nyine agende yigaragaza cyane ko mutoza kuri bano bakinnyi bashya b'abanyamahanga avuga ko badafite physique yo hejuru cyane kurusha aba banyarwanda bahasanzwe ubwo rero niyo mpamvu yo bagiyemo nabo bakina neza kwanga umutoza azafata igihe abigeho are buryo yatangira akubakoresha nk'abakinnyi babanzamo mu kibuga bahoraho kuko nicyo babaguriye nicyo cyatumye babashoraho ari amafaranga menshi witwa Shaibubu Ashraf Eldin uyu munsi yakinye neza kabisa amashi yose kuri we nge ndayamuhaye yinjiye amasimbuye ariko nako ari umukinnyi ukiri muri forume kabisa nyuma yaho yashatse kujya mu gihugu cya Libya ariko nibigende neza araza gi Kigali ahita asanga ikipe muri Tanzania abantu benshi baribaza bati se yemerewe gushyirwa ku rutonde rw'abakinnyi ba APR igomba kwifashishwa ariko nyine twese twatunguye tumubona kuri liste y'abasimbura bivuze ngo byose byari byarakemutse uyu munsi rero nawe yitwaye neza cyane Eldin Ashraf Shaibubu yitwaye neza rwose uyu munya Sudani so navuga ko muri rusange ikipe ya APR imeze neza cyane iri hejuru ikipe izumvwa n'ama ekipe sinzi uko nabivuga cyane nk'ama ekipe yo mu Rwanda ikipe yamaze gucimaka ko izitwara neza urumva tuzabona noneho derby ikomeye hagati ikipe ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya APR kuko zose zari yubatse ikipe ya Police yo ko tutayivuga nayo nabwo twahisiga inyuma muri rusange kamem nayo yaraguze nandi ma ekipe agiye atanukanye hanyuma rero nanone APR tuzonya tuyirebe kuri Yanga Yanga yasinyishije abakinnyi bagiye batandukanye ubwo izaba iri hano Kigali APR zitwara gute muri rusange APR ubwo izaba yagiye muri Simba Day mu gihugu cya Tanzania nyine kina na Simba izitwara gute muri rusange nongere mbibutse ko aya ma ekipe mu gihugu cya Tanzania niyo yisabiye APR ko bakina iyo mikino ya gishuti bakayitumira nabwo nabwo APR yo yafite intambwe yo gusaba ama ekipe ko bahura ubwo rero umva ko ari ibintu by'agaciro byo kwishimira ku bakunzi b'ikipe ya APR Football Club muri rusange so ubwo rero ayo mafoto muri kugenda mubona nyine no ku mukino w'uyu munsi uburyo ikipe yitwayemo neza mu rusange bakomeje kugenda bubaka amateka adasanzwe muri iyi Sekafa nabwo navuga ko ari ibintu bitungura kuko nundi APR yahoze itsinda ya ma ekipe yo muri za Tanzania n'ibiki byose ahubwo cyari ikibazo cyo kwibaza APR byagenze gute
kugira ngo aya ma ekipe yongere ayigaranzure. Ubwo navuga ko icyo ari cyo gihe kwa ngo aperi yongere igaragaze ubushongore n'ubukaka bwayo, kuko deya Lions n'inare inari igomba kongera kuzura umugara. So ikipe rero nsoza mu yandi ma update, mwabonye ko yasinyishije nabwo bari bamusinyisha muri rusange, ariko ategerejwe i Kigali. Hanyuma rero yitwa Godwin Odibo, umunya Nigeria, bamuvanye mu ikipe ya Sporting Lagos Football Club. Ubwo rero afite imyaka 26, isaha n'isaha araza i Kigali gutereka umukono ku masezerano mashya muri ikipe ya APR Football Club, aho aratsinya amasezerano y'imyaka 2 nk'uko bari kugenda bivuga muri rusange. Gusa APR ntirabitangaza, ntiragira icyo bivugaho. Hanyuma rero ariko uyu mukinnyi we yabitangaje, ndetse n'ibinyamakuru by'iwabo muri Nigeria byanditse iyi nkuru bivuga ko azaza muri iyi kipe muri rusange. Ubwo rero nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda, tubashimire ko twari turi kumwe namwe, rwose turabashimiye, turakunda. Mukomeze kudushyigikira mukanda subscribe, mukora share, comment, ewa n'ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Dukomeze kuba umuryango mugari wa makuru y'imikino kuri Sport Galaxy Rwanda. Iyi rero ni Sport Galaxy Rwanda. Mukomeze kugira ibihe byiza. Hasta la vista. Ciao ciao. Ariko don't forget to subscribe.